urabona ko Peace Team iba yagiye gukoresha uko ishoboye nyine igashakisha impano. Ntibiba byoroshye gufata umwana ukamuforoma, ariko turagerageza uko dushoboye kose tugaforoma umwana akagera kuri calibre rwose, akavamo umukinnyi ukomeye cyane. Genda mubabona abakinnyi tugenda tuzamura, abo ba Mutsinzi Patrick uyu munsi mukuru iri kugendera ku busatirizi. Nyuma y'aho Maranda Destin yerekereje mu Magaju, ubu Mutsinzi Patrick muzi ko ari we mwataka mukuru iri kugenderaho, akaba akubutse no mu Barabu. Nawe yatangiye nka gutya mubona abana tubafata tukaforoma. Niyo mpamvu mubona ko mu gikorwa twihaye harimo ari kubata se ko ari umwe. Imyitozo rusange muri iyi weekend dukora saa 7 kugera saa 9, ariko tugenda duca impande zose tugenda dukurikirana. Wa mwana utabasha kugera ku kibuga bitewe n'imyaka bafite, murabona ko haba harimo abana batoya, tukabasha kugira ute kumwegera kugira ngo nawe abashe kubona ayo mahirwe yo gukurikirana umupira, kugira turebe ko ejo twabona abakinnyi benshi. Biba bigoranye, niyo mpamvu mubona ko anyuza baro muri izi kona. Ubu tuba dufite abana bashobora kunyuza muri iyi kona akanyuramo mu masegonda atarenze 3 muri aya makona yose. Ariko nk'uyu uba ukiga nyine kwiga, biba bigoye kugira ngo umuntu ahite amenya ikintu, ariko nawe bigenda biza buhoro buhoro, uko atwara baro akagenda abimenya. Niyo mpamvu rero Peace Team buriya ari itandukaniro rikomeye n'andi makipe, kuko Peace Team yo gerageza kwegera ibice byose kugira ngo ikurikirane abana bose, ibavane ku rwego rumwe ibashyire ku rundi. Gerageza ucemo sawa, buhoro buhoro.